Ababyeyi hari ibintu bimwe na bimwe tugomba guhindura. Hari amagambo amwe n'amwe tubwira abana ariko atari ngombwa kandi adakenewe. Reka umwana yisanzure akubwire ibyo atekereza nawe umubwire bityo muzarushaho kuba inshuti. Ariko umwana igihe azatangira kuvuga ukamubuza ati ceceka, nta mwana uvuga imbere y'umuntu mukuru cyangwa nta mwana uvuguruza umuntu mukuru. Icyo gihe umwana azabaho mu bwoba kandi tumenye ko ahashize hacu na none turi n'ahazaza ntago duhari, tugomba kubaho none, ukumva umwana wawe icyo akubwira, bityo murusha kugirana umubano mwiza, mukabana neza, mbese mukaba inshuti. Babyeyi, mugerageze kuba inshuti n'abana banyu, kuko narabibonye, iyo umwana utamuha umwanya ngo muganire, bituma ejo hazaza aganiriza abandi kubera ko wowe wanze ko muganira, wanze ko muba inshuti. Umwana akeneye ko wowe nawe muba inshuti kugira akwisanzureho, bya bindi azajya kubaza abandi, azabanze wowe akubaze, namara kukubaza nibwo azarushaho kukwiyumvamo nawe umwiyumvemo, noneho mube inshuti magara, hahandi icyo azakora cyangwa buri kintu cyose azajya akubona nka mugenzi we, akubone nk'umwana mugenzi we, mbese akubone nk'inshuti ye magara, hahandi nta kintu ashobora gukora aguhishe, ikimubayeho cyose aze akubwire, kuko iyo utangiye kumukarira ugashaka kumwereka ko umurenzeho, nawe hari utuntu tumwe na tumwe agenda apusika apusika apusika, kandi ntabwo ari byiza ku bana, ejo bimugiraho ingaruka zitari nziza. Babyeyi rero, tumenye kurera, tumenye kwita ku bana bacu, tube inshuti n'abana bacu, abana bacu nibo muryango dufite, nibo ejo hazaza hacu, nta kindi kintu na kimwe dufite kitari abana bacu. Nimba ubyaye umwana, gerageza kuba inshuti nawe, mube inshuti magara, nibyo mbifurije. Murakoze, bye, cawu cawu.